Reba, reba, buhoro, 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 reba do. Ah, ntabwo ziruma neza. Reba mugabo, mugabo, ubwo ziri mu biki koko? Hano hamwe se. Mugabo, umugabo waretse nawe. Tonde. Wese ko oya, nawe uri kuntera isoni pe. Cyiza n'igihe barandakakwambura, ongera wegure gato. Aragutuka ahangaha. Aherutse no gushonga nuko nari nirwariye. Umva se nkubwire, umva se. Cyakora Bazi. Ndumva bigabanyutse. Ubwo iyo ugiye iyo Uroroye se? Ubanza wumve, iyo boro igize wumva ameze bite? Izi izamutse azazi we ntibagusiramuye, ntubizi mwana wanjye. Noneho njyamanye n'umugore gutya, yanteye umugongo gutya, imyo birakoranaho, nkumva irazamutse. Ntabwo hakibyuka. Iyi nawe ukakibyuka. Ahubwo ufite ikibazo ahubwo. Noneho igahita imera gutya, uzi imeze gutya ndatetera. Ah. Naramubwanire se waretse nkagerageza. Wajya umubwira akaryama Ceceka se. yambaye. Indodo zimpeze mu reka ndabikora giparakomanda, ariko ntibyakunda, ariyo njya kuri sima nkarambika inda. Aha. Umva se. Usigaye ugura imiti y'intuza se? Oya, nakuzaniye akayahurute, navuze. Yego, rwaza shaka. Arwaye. Noneho umenye papa bushyuhe da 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 da, bakareba mwagiye mugabanya ubushyuhe. Njye ni njyewe ko nanjye nyine ariko ndemye. Uremye ute se? Wagabanyije irari muri wowe. Ni ubushyuhe muga, ntabwo ari irari ese. Onaye la. Urongeye, urongeye. Kibaye iki? Nese urongeye? Abaye iki ngo iki? Nyine zaturitse. Nyine icyo ari kuvuga mubwire byose, ariko yasohotse muri douche ndebye bita turi. Nyine uratavuga, urumva navuye muri douche, noneho na nyine isume irancika iragwa. Ucitse rero nyine aragira ubundi nyine aragira kwihangana biramunanira nyine. Ziraturika. Hari ikintu uri? Ntwaye iki? Njyewe ngo runuceze Ngwino bahangane ibintu bya black. Umva mubwire, ndahiye izina ry'Imana mbure mama wanjye, sinshobora kuryamana nawe. Ikintu cyo kingana gutya yaba we. Aba ni bande nabo? Ifirimbi. Yemwe. Ifirimbi. Ifirimbi zibaye iki? Ngwino bana tugende. Tujye ariko. Ngwino tugende, ibindi biraza gukorwa nyuma, sibyo? Ntaho turi bujye. Sorava. Ay, ntuze kundakaza. Ayisha. Ntuze kundakaza. Bigenze bite? Ifirimbi bigenze bite? Reba, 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 afite ifirimbi. Kasita mbyuka nkoga. Iriya myaka yose ntabwo wari warisiramu. Buri munsi ntabwo mbwira ngo ndakubwira wowe, ntabwo Iriya myaka yose wari utarisiramu. We ntabwo wari umbwira. Nanjye nzakurwaza. Ntongeye kumfata. Wanguriye akarute kamwe, ngugurira akandi, agura n'ipaki y'amandazi. Nuko uransebeje, ngayishime ngaba guhemba. Humura, iyo ni parufe, ariko ntabwo nta bindi navuze. Hari umuganga uba hano ruguru yitwa Nindera, Ninde? Sulaiman waje tukagusiramura. Agenda bayikateza. Sulaiman arasiramura neza. Uburyo wambwiraga. What? Vaiki? I'm feeling hungry. I I need something to eat. Wow, hungry, hungry, what's wrong? He's hungry. Stomach empty. What, where? He's hungry. He need to eat. What is what to the problem? What? Do you see Nyoko here? And Nyoko hanga? Eh? No, I'm just In feeling this something. shamba there is no food, okay? No one to take care of you. Nta muntu wo kugutekera, okay? But I need something to eat, sir. Eh? You need what? Oya, nawe uri kuntera isoni pe. Cyiza n'igihe barandakakwambura, ongera wegure gato. Muganga, ariko nawe kubikorera agahimano. Tonde nk'izi ndodo. Oya, urambabaje, urambabaje. Tonde, tonde, nakureho. Sigaho. Tonde we. Kubakamo inzu shuri. Byaratubabaje. Twakubakamo inzira. Buri wese buri muntu agira swing ziwe. Iniga itanywa itabi irya abana, iyo iswaka izayiha nyina, uri kubyumva? Iniga itanywa inzoga yiriba, bazayiha nyina nayo. Turi kugendana. Ubikora byose se nkawe? Ngewe nkora iki? Ibyo byose urabikora nyine. Unywa itabi, unywa inzoga, abo bana urabarya. Bande ndya abana bahise wowe ndya wa kintu. Ndabazi. Ibyo byaratuba. Mbagutera ubwoba. Ndashaka kuzagutamo. Hehe mu manga. Oya, urumva ndashaka rimwe kuzagucumisha ngahita ndeba nyine nk'iri fiye ryagiye swingi nono. Uri gufata. Ndashaka kuzaguswingaraza urubyumva ukajya ibicu nyine tu. Ukajya wumva ikintu hayi urazizi. Guswingarara sinumvaga ari abana biriya bari kubitukanara. Oya, swingi nyine we wagiye muri swingi ubu waswingaraye. Ninjye bapakara nyine tu muramuniga nyine ngatamusiga kabure akantera ubucere ngatanitomokera nkahora undi akankaraga ubudo ankutiza orare ngahita ncomoka life ikahita ikomeza gonga warunu Shajura bwejagura igihe uzumva ko ukwiye kumvikana nanje uraje avuga ibizima mbyumva. Ni kirimi cy'imihanda ugomba kugifata hano maniga yageza kundeba ahangaha sibyo sometimes mutazanaraburizanya mwana suyoka ndi umwana. Niko ye muko umva nkubwire wanjyegerawe nawe uretse gato njyegera ninde wese niki kikureba hano ni kubwo buntu baga wambaye hano mu mayira ubu bawumva nta rusoni ufite kambaye imbagara yawanguriye se ye nagomba ikinyarwanda se ko mana y'abakobwa kubibazo biragwira bundi abantu ninde muntu wakuntumye wowe nkawe ariko ko nawe mbabarira wigenzu turigana uzi kuvuga cyangwa ntabwo uzi kuvuga nakubwiye mama mbabarira yindebere ipasi ukuntu imeze mama mbabarira yirebe ehe turigana murigana ndi kuyibona ava he akomoka he ni umukire ni abakeneye ni iki mbwira nakubwiye ngo mbwira nta mbabazi ifite nonaha mbwira mbwira uritabisha ibirenge ngwino hano navuze ngo ngwino hano ngwino hano ngwino hano ngwino ngwino hano dore ukuntu kameze ndeba hano ndeba ndeba hano iyi ni ipasi ndayigutwikisha ninjye wakwibyariye nibashaka bamfunge nge numiwe mitugorane nipera zangu ji ko naza kugenda umva nyine nkubwire meza amafaranga ndimo amafaranga 40,000 kari kanafite kari kuzana umuntu yagurinda gaswe we aci ntizajya kubona mu maso yanjye none mwatse amafaranga yanjye tumva ko ugomba kuva mu buzima bwawe cyane rwose tujyana nawe sinzongeye kukubona nanumva bari ntuzane izo swingi tudashwana mu rukundo ntago nakubwiye urumva nawe abanyakuye ushaka kuzana uburyabareze mu rukundo wewe ushaka kundya dozanjye wowe warangujije ngo sheri inguriza amafaranga ntago wansabye kuko none naguhaye naguriza amafaranga 40 mwana ntago 40 se ngukica wowe uri mama amafaranga nzaha mama ntabwo nzahinisha amafaranga yanjye ji nzagwa amafaranga nagukoye wageze iwanjye uri umugore wanjye w'isezerano gute ngweza dozanjye se gutyo kenyeri byaratubabaje bro byaratubabaje gusikira wakize mbasi sinakubwiye tuwe nayo mfite urarindira rero nzayagwa gaceza warono kare swinye nozazanye sheri mbabarira ntunjagaraza sibyo se koko nta mafaranga uri kunyaka winjagaraza mwana meza dozanjye no swinye uri kunzanira gaceza ni nyuma y'ibyumweru kari kudadayo rebaka none uzi ko kamaze nkuribe neza ngo nguke ndi kukubwiza ukuri ubu ngubu ntayo mfite sheri kandi numvaga wanayampaye iki njyewe numvaga wayampaye nyine gutyo nk'umuntu w'inshuti yanjye nka sheri wanjye nyine nka sheri wawe nkaguhereza amafaranga yanjye gutyo kenyeri byaratubabaje mwana byaratubabaje ngaho gira amezi ubukaro bwanjye nicirije none ko ntayo mfite urarindira rero nzayagwa gaceza warono kare swinye nozazanye sheri mbabarira ntunjagaraza sibyo se koko nta mafaranga uri kunyaka winjagaraza mwana meza dozanjye no swinye uri kunzanira ari abanyeshuri mfite ngomba kwigisha imibare zikorwaga gute ufasha abana ukagabanya abagabo wabona ba nyina cyangwa ufasha abo ba nyina ukabakuramo ibitenge ukabajyana muri rogi ibyo byose nibarurisha mibare nakuriya bafashe imigati bakagabanya abigishwa biriya byakozwe bite mu buhe buryo? Ngo ninjye uzabihagararira rero ku rwego rw'intara, ku rwego rw'igihugu bazanjana. Wambwira ngo wabikoreraga iki? Nje ko aricyo nshaka kumenya. Wari ugamije iki? Wari ushaka kugera kuki? Nsabe nari ngamije umuntu unkunda akunze ngewe adakunze amafaranga yanjye. None ko bakwanze bakakwangana n'ibyawe byose, ko atashaka no kongera kukubona mu maso ge. Gerageza basi umubwire amahirwe yawe. Inde? Njyewe? Genda umubwire nyine azi basi yaragikuye. Ariko abantu b'abagabo bagira udusutwa nk'utw'abagore nta marasoni. Saa sita zirageze mwiriwe arimo arimo injira. Hajya uravuze for the food. For the food. Food si nta hari ibiryo. Food na bene wacu. Inzara. Hari ikindi kibaga kiri kukugenza uretse inzara. Ushobora kuzamura nka kwinjira, urumva? Utarwana se ntuhaze. Urahaza inzira yegetse imeze nka nyarwenge. Urashaka kurwana umaze kurya umutima. Wagira ngo ni sekeretoni. Gacunga amasaha aguyemo. Ngo naje. Kwa Desipora. Ngo ni nga? Ngo ni mutahu. Desipora ni so. Desipora ni nyoko bukwe. Bapfa kuba bamenya hari umuzungu. Ariko abantu bo mu bigihugu simbizi, sinzi ukuntu bateye. Si ubu wavuga ngo icongereza yari ari kugamba gikuye, ngo nzi ko nta n'ico yabaze. Ni fera gufera mu bigihugu. Ariko abantu b'abagabo bagira udusutwa nk'utw'abagore nta marasoni. Reka nkubwire sha. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ntege bigwire yamereye imvi mu muhora. Urenze n'ijipo urinze. Tabi ibigozi mumeze nk'indaya zabuze abagabo. Mumaze gushira mu iyo nda yawe. Ntacyo turinda. Muziba aho ngaho. Turi kwa so, turi kwa nyoko. We hano ni kwa nyoko. Indaya zirigaragaza. Aho ni kwa nyoko se cyangwa ni kwa so. None hari ukuntu indaya ziba ziforoma. Nimba nanjye noneho naje kurya. Ikibuno kiba gihuye n'umugongo ntiwashiraho na metero. Ikibuno. Wahaguze tukareba se sha. Haguruka tupime ikibuno. Haguruka dupime rebe inkweto nambaye. Reba. Wabona imeze nk'iyawe. Ikigo. Wari uri kuyishaka hikira. Igihe cyose uzumva ushaka ufite imbaraga uzavuge twicane. Umva amabwire rero nabihuriye. Peti, Peti, aka kazi twakabonye tukababaye Peti. Peti. Umva amabwire rero. Nari nacecetse. Jenara numi. Yewe ubundi kamabwire ntabwo kuvugana n'inshinzi. Urumva? Abantu bagira ubusutwa bameze nk'ibikoryo biri aho ngaho. Itugize amajipo. Urenze n'ijipo urinze. Tabi ibigozi mumeze nk'indaya zabuze abagabo. Mumaze gushira mu iyo nda yawe.